No, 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 no. Ndaje mpite mwohereza kano gafoto nambaye n'iki cyane. Yesu. Ariko umva, reka nkubwire, mu buzasindira burya ntuzasindira. Ariko se wagiye? Natwe abana dukunda zirimo comedy. Agacupa kafite ibikoresho mu nzu, nta kuntu ngiye ibibasi byari yari mu nzu, sinjya noga ikintu iki. Yesu! Nta kuntu yabura kuyigurisha ngo nibarire agacupa, nibashaka bampaye akayasi banyongere impano, niba ninywera umunsi wose njya kubigurisha sha. Emmanuel. N'imiti ntibayifata. Ubu noneho ni ibintu bijyanye. Ese wa kera urambaza iki? Iyi basi kari iyanjye, hari ubwo ari iyawe. Utumeneshe mu rugo, twese tugende. Cyambere cyose. Twese tugende. Sinzabura. Ubu ngubu n'ibi ngibi ubuze tuzatwogera mu Ibyo koga ujye wogera mu kajyo cyangwa wogere mu gacuma. Reba, waratubwiye ibintu byose, ubu ngubu utekereza ngo iki? Ese maze nkubaze wacana, amasimba ntaziguriye, amajerekani mba ntayiguriye, ikibazo ni iki? Genda kubaza ibi ngibi ujyanye, ibi ngibi umenye kujya kwirukana mama, ibintu yagiye abisize. Mama, tuza nkubwire, uragomba kunyinjira mu buzima, nawe nzagukurikiza nyoko watoka akajya kugurisha. Ese ubwo urimo kandi papa, mva nkubwire. Yampaye inkaruza ndekwe, turashize. Ibintu byose arabijyanye, ndi gucisha make kugira ngo twumvikane, none dore aragenda, ndebera ahantu arenze. Ubu ngubu ko ubuzima nzabubamo, ibase arayijyanye, nzanogera mu ki, nzamvomera mu ki? Ariko ibi bintu ntabwo mbyihanganira. No, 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 no. Ninjyana no mu ijoro nzaza ninywera agacupa. Wambwa. Iby'abagore n'abana ntibashaka bajye babura, mu gihe njye ninywera agacupa nta kintu wazumbaza. Yampaye inkaruza ndekwe, turashize. Baba we, rwa rwana rumpaye pasi. Baba we, mbega igikobwa cyiza we! Cyane nacyatse ubushuti kirabumaye. Shaka iki cyana nzakirya pe. Ni nziza. Ndaje mpite mwohereza kano gafoto nambaye n'iki cyane. Yesu. Ariko umva, reka nkubwire, mu buzasindira burya ntuzasindira. Nakubwiye ngo Ariko wajya ugabanya inzoga. Karizi ko wicaye mu muhanda uhagaze, uyu muhanda ni uw'abantu. Umva, reka nkubwire, umva, reka nkubwire, ariko kandi nawe urumva? Kumva agashibutisi. Umva, reka mbanze mbungabunga ino smart yanjye, uri kubyumva? Ngiye kugukubita nibuze iby'imbwa aboneye ku iriba iri kuhari. Uyu munsi ni kuwa kangahe man, bro? Ikibi byose n'uyu nguyu ni Ibintu bita icyaka buriya bro. N'icyo cyaka niyo kiza naho. Rimwe bajyaga bavuga ngo umugabo wanyweye ariyenza, none wowe. Kandi urimo uranyiyenzaho, urimo uranyiyenzaho. Ubwo si mwana nguriza 5 njye kwinywera agacupa, umva se. Mwana. Iki se? Ngiye kugukubita hamwe izo wanyweye zigushira. Ariko se yewe urankubita umaze iki? Niko Mwana. wamukinga we ukinisha uramuzi. Icupa nanyweye ni iryawe. Umva, reka nkubwire, yambara uku nguku wowe kuko Icupa uri ingegera. nanyweye ni iryawe. Namaze kukubona kuri ingegera, tuza manze nkubaze niko. Nigegera yo kwa nyoko cyangwa kwa sugera? Kiwa ufite ibitutsi, ariko ufite ibitutsi ubundi wanywereye. Ariko Wanywereye. njyewe manze nkwaze. Bazi kwinitsemo cyane. Njyewe nanyweye inzoga, mba nanywera yanjye. None Nawe mba nanywera yawe. Ariko nyine tuza tubanze twumvikane. Ndumvikana iki nawe? Wimvugiramo Njyewe gashibutisi, umva, reka umva. nkubwire. Kandi ujya wisakuriza, urumva kandi. Zana na ruvuni runazi ruze kunyinaho ndi kwicatingira yu, dore Mutesi yari yanyohereje disi agafoto ke. Uruswera zikomeye rungu y'ababyeyi umwana. Yesu! Yababa we, akagongokera gaturikije icyo kagenda ubu. Umuntu azaza anywera yawe. N'imiti ntibayifata. Ariko ibi bintu leta nayo igiturengano, ni umuntu yasinzira ngombwa ngo bamuvunagure. Ariko mana yanjye, ngewe ngibi sinzabibamo, mba nanywerera yanjye, ubutaka bukaza bungutasa. Yesu. Nzaza ndirirwa nk'ubitwahana, njyewe nibutse nkubitwa nanywerera yanjye ubu. Ariko iki cyana nacyo, Munezero wa Runazi we, uri kunyumva kandi? Ariko uri kunyumva? Ndagukingura kandi ndakwishyura ibintu byose bankubise. Wambwa. Munezero kasohoka, isohoka mwana. Yampaye inka ruhuzandekwe turashize. Ese byagenze gute? Ariko kamaze ngo wacyana. Ese papa, njye umwana wawe ni Munezero uri gufata gutya? Munezero wanjye, kwishyura ibintu byose bankubise. Nawe ndi zagukubise amajerekani se? Bundi amajerekani wajyanye n'amasafuriya n'amabazi? Kandi urongeye uranyibukije wasaze. Reka ye. Turashize noneho. Kutavuga mana yanjye. Data. Munezero mwana wanjye. Ko kitavuga ya nzoga? Munezero mwana wanjye, Yesu mwami, banzanyishe noneho we.